Mami, ese Yesu yaratwitangiye? Yego, yaratwitangiye. None se ko papa yatubwiye ngo abana bakunda Yesu ntabwo bashobora kubaho nabi? None se wowe ubayeho nabi Roga? Mami, none se ko tubayeho nabi kubera ko hahandi twari tubaye mbere ko ubwo twabaga twishimye? Yo, urabizi noneho. Ese ko tubona Rogani nawe atangiye kuba yabaza ibibazo bikomeye mama we, kandi tukaba tuzi ko mama we nta kuntu atagize ngo abe yababeshaho neza, abe yabaha imibereho myiza, tukaba turi kubona ko nawe bitangiye kuba byamucanga. Uratekereza noneho Darirena kuri ino nshuro noneho araza gusubiza iki? Darirena situwasiyo akomeza kuba yajya ikomeje kuba yamubera mbi cyane. Darirena ibikorwa byose akoze umunsi ku munsi byose bikomeje kuba byaba bibi cyane. Ese uratekereza ko Darirena kugira ngo azabeho neza, uratekereza Darirena noneho kugira ngo azongere yisubize ubuzima yabagamo mbere hose, utekereza ko azakora iki? Ubuzima turabizi ko atari intambara. Ubuzima Darirena turabizi ko abatumye abaho nabi, turabizi ko nabo igihe kizagira Imana ikaba yabibahanira, nabo bakumva uburyo nawe kuba Darirena yarabayeho neza atari wabyifuzaga, ahubwo ari igihe cy'Imana iba yakugeneye ngo nawe ube wanyura mu bigeragezo, ube wasogongera ku mubabaro ziri kuri iyi si. Guys, muhaye ikaze niba aribwo bwa mbere wisanze hano kuri iyi channel. Turagusaba kugira ngo badutere inkunga ko bakanda kuri buto ya subscribe maze tujyane ibiganiro byose bya filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Turagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo, ube watubwire nawe ukuntu buri kwiyumva kuri filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi. Njye muba mwumva kuri mikoro njye uri kubagezaho zino benensi zose ziba guca umunsi ku munsi hano kuri channel. Nitwa Niyonsenga Vinke. Ese wowe uratekereza ko Darirena umunsi none yagarutse kwihorera, umunsi yafashe nawe ya mbere yo kuba yagaruka kwihorera kuri Shanera wamukoze bino bintu, kuri Shanera wamuhemukiye bene kano kageni, akaba abayeho ubuzima bubi, abana bakaba batangiye kuba bamubaza ibibazo bikomeye cyane, buryo babagaho neza mbere ariko ubu ngubu bakaba babayeho nabi cyane. Uratekereza umunsi Darirena agarutse kwihorera Shanera azacikira hehe? Ese utekereza ko Shanera afite ahantu aho azahungira bino bikorwa byose akomeje kuba yakorera Darirena? Ese Darirena gukomeza kwihanganira iyi situwasiyo akomeza kuba yanyuramo, Darirena gukomeza kwihangana bino bibazo byose ari gucamo umunsi ku munsi, utekereza ko atari byo biri gutuma none agira umutima ukomeye? Kuba abaturanyi noneho nabo batangiye kuba bamubwira amagambo mabi amukomeretsa umutima, amagambo mabi atuma agahinda gakomeza kuba kamushengura. Uratekereza ko ibikorwa byose akoze umunsi ku munsi urabona azabicamo mu mahoro mu gihe cyose nta mahoro afite ahantu hose ahungiye? Kuba abaturanyi batangiye kuba bamubwira ko ari umupfakazi kandi nawe yari asanzwe azi neza ko umugabo we yapfuye, agakomeza kuba bamukora mu gikomere cyari kirimo gukira. Ese uratekereza ko Darirena ubuzima azabushobora? Kuba bakomeje kuba bamubwira ko yaje inaha kuba yasahura imitungo, kuba yasaba imigabane y'iwabo, kandi tukaba tuzi ko Darirena ikintu cyamuzanye inaha ari uko yarabayeho nabi, akabona ko n'ahandi ho kuba yahungira mu mujyi ataje hano iwabo mu cyaro. Uratekereza aya magambo Darirena azakomeza kuba yayihanganira kugeza ryari? Ese utekereza n'ubuzima Darirena abayeho azakomeza kuba yabubamo kugeza ryari? Guys, wowe ukurikirana filime yacu Urukundo rw'Inzitane umunsi ku munsi, wowe ukurikirana filime yacu Urukundo rw'Inzitane buri gihe, turagusaba kugira ngo nimba wageze hano kuri iyi channel urebe nimba wakanze kuri buto ya subscribe ntarekanda, ube wayikanda maze tuyane mu biganiro byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Niba nawe wifuza kuba wagira agaciro kuri filime yacu ubuzima Urukundo rw'Inzitane, cyangwa ushaka kuba wajya mu banyamuryango bageze filime yacu Urukundo rw'Inzitane, ukaba wisanze hano kuri channel, ahangaha niho honyine ushobora kuba wanyura kugira nawe winjire mu banyamuryango bageze filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Kandi ndagira ngo ube wambwira, ese ubona Darlene bino bikorwa byakomeje kuba anyuramo umunsi ku munsi? Ubona Darlene nawe ubuzima bubi yakomeje kuba yanyuramo umunsi ku munsi? Ubona Shanera umunsi umwe nawe bamugarukiye azajya hehe? Ese Darlene kuba yarahemukiwe, utekereza ko azikira gutyo akarebera? Ese Shanera we wifashe akaba yahemukira Darlene, bene kano kanyiri kari twari tuzi ko kuva mbere hose bumvikanaga, basangiraga akabisi n'agahiye, yari ari umuryango we, yamufataga nk'umuvandimwe we, tukaba turi kubona ko umuntu witwa Shanera yivuyemo akaba yarahemukiye Darlene bene kano kageni, amushinja ibintu by'amafuti ngo ajye kumutwara umugabo, kandi tukaba tuzi ko Darlene ikintu yagaragazaga ni ubwitonzi, ikintu yagaragaza ni ukubaho yubaha buri muntu wese, kubera ko yari azi neza ko ahantu ari atari mu rugo rwe. Kandi Darlene turabizi ko kuva kera ni umwana mwiza, ariko Shanera turabizi ko ibintu yamukoreye byo kuba yamuharabika, akamushyiraho ikintu cyo kuba yatwara umugabo we, kandi tukaba tuzi ko icyo kintu atari icya nyacyo. Ese uratekereza ko Shanera ibi bintu bizamugwa amahoro? Utekereza ko Shanera mu bikorwa byose akomeje kuba yashinja Darlene bizamugwa amahoro? Guys, ndagira ngo nawe utange ibitekerezo, umbwire, ese ari nkawe kwishyira mu mwanya wa Darlene, Shanera wamukorera iki umaze kwisubiza ubuzima? Ari nkawe ukisanga muri bino bibazo byose Darlene akomeje kuba yanyuramo, kandi abinyujijwemo n'inshuti ye magara yizeraga ko yamufasha muri buri kimwe cyose, ari nkawe wamukorera icyo umaze kuba wagarura ubuzima? Guys, nagira ngo utange ibitekerezo, ube wambwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Ndagira ngo umbwire nawe ukuntu uri gutekereza kuri filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byose tuba turimo gutegura umunsi ku munsi. Rero nimba wisanze hano kuri iyi channel, ntuhave utabanje waremba wakanze kuri buto subscribe, wanze harimo ibiganiro byose bya filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Kandi nimba wisanze hano, ntugende utabanje watanga ibitekerezo ngo batubwire nawe ukuntu buri kwiyumva kuri filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro. Rero n'abatsindiye, twongere duhurire kuri episode kuri cya filime yacu Urukundo rw'Inzitane. Ciao ciao.